Kibazo, ntugire ubwoba, sibyo? Haguruka. Kera nta kibazo, sibyo? Ni impanuka kabisa. Ahubwo niba ari ayandi wayama, nta kibazo. Ahubwo se nta pasi mufite mu mitentera? Ibi ni ibiki ukoze? Ntabwo nabishakaga, nahindutse iki? Ibi ni ibiki ukoze? Ivy, no. Ibi ni ibiki ukoze? Nabishakaga. Hasi mbesire! Ivy, yari impanuka. Ibi ni ibiki ukoze? Mwase umutwe. Ivy, yari impanuka. Ntabwo mbabarira, sibyo? nabishakaga. Urifata ugenda ureba, urabona? Ivy, Ugenda ureba. Yari impanuka. Ugenda ureba. Yari impanuka. No, Ivy, no, oya, yari impanuka. Ntabwo uri kubibona koko? Kera, genda, nta kibazo, ndabihandoringa, sibyo? Genda, nta Kenyi. kibazo. Warasaze wakigoryiwe. Ihangane, ihangane, sibyo? Yari impanuka, sibyo? Sibyo, yari impanuka, so Nanjye bakuna kugize. None twakora iki nyine? Byabaye. Ntabwo namwihanganira. Byabaye, banza ndebe mu maso. Byabaye, sibyo? Ahubwo ugenda uzane neza, dutere ipasi. Oya, ntabwo Keira yagenda gutya. None se- Keira ndamwigisha. Ntabwo bihinduka. Keira! Ntabwo bihinduka. None se baza ubwire, numubwira nawe birahinduka? Mbwira. Ngewe ubwo noneho ndamushyira muri kiriya kigega. Umwana wanjye yaje mukeneye, ariko ubuzima ntibwatumye dukomezanya. Aho hantu ngoga. None uri kumbona? Ndimo ndakubona noneho. Ndacyari karacanje. Noneho aho hantu rwose, aho hantu n'umwijima, ndabona bihuye nawe. Oya, ahubwo ndacyari mu rugendo. Eh? Ariko ndi mu kazi. Niyo ni indege wicayemo? Oya, ni imodoka, namaze kugera muri Sudani y'Amajyepfo. Ubu wafashe? Ariko ntakubeshya, Gajo, nushaka ushimira Imana. Ngarambe wawe si umuntu, ngarambe wawe ni isi, ngarambe wawe ni isi. Wumve ngo ngarambe n'umukire n'ibitangaza. Ubu tuvugana ibyo, ndumva tuvuganye akantu gato, hari ibyo ntarakubwira kuri telefone. Iki? Hari ibyo ntagomba kukubwira kuri telefone, kuko buriya kuri telefone ntabwo uba wizeye umutekano wazo, ntabwo uba wizeye control yazo. Nanone dore ko ari nawe wayinguriye, ntawamenya. Rero ngomba kugaruka vuba, ariko nanone buriya amafaranga nagiye ntwaye yambaye make, kandi hari iperereza ngikora. None ushaka angahe? Urebye Ugiye kumbwira menshi. N'itegeko narikoresheje, wampa nk'icyatanu cy'idolari. 5 cyose? Muri se wampaye angahe? Ku nshuro wampaye 2000. Ke ntacyo, ndaje nyashake, ariko uze amakuru yose. Wewe humura, jewe ikintu cyose umva, ndagufitiye amakuru. Tuzicara ku mazi. Umva, ibintu byose nagiye ndabyandika, nta kintu na kimwe cyancitse. Ubu ufite agenda yuzuye. Aho uzakomeza umutima, hari ibizagukura umutima, hari ibyo uzokumva ko bitabaho, urumva? Hari ibyo uzokumva nyine ko ari ijoro rito, ariko hari n'ibindi nyine ugomba kwihanganira nk'umuntu mukuru. Ni bibi se? Ntabwo ari bibi, niyo mpamvu nakubwiye ko ntagomba kubwira ibintu byose kuri telefone. Ngoga, wagize bikeya umbwiramo. Oya, wenda oya, ahubwo reka wewe ohereza, hanyuma amazina n'ariya nyine, ngiye kohereza nimero za zirangamuntu, noneho wohereze kugira ngo ngende kuyabikuza. Sawa. Sawa sawa, urebe, ariko usimbukiye mu muryango. Uwo ni umuntu muri kumwe mwicaranye? Nta muntu turi kumwe. Aha, Ibi sinabivuga hari umuntu turi kumwe. Nagize ngo ni umugore wenda wajyanye. Uretse aho ngaho se mu Rwanda bimeze bite? Ngarambe ubu ntazi. Mva, ni za nduru, ndumva noneho ndumva namukatagura amaguru n'amaboko. Ariko narakubwiye ngo mwitwayeho neza, wiyoroshye wa muntu we. Ibintu ndi kubona aha ngaha ni ibitangaza. Nashaka ngo namusenge, umusenge. Musenge. Unamusenge, wandike ndakuramutsa Ngarambe, ushake wandike na Bibiliya yose ivuga kuri Ngarambe. Ngarambe si umuntu, Ngarambe ni isi. Ndakubwiza ukuri, urazi ko najya kubeshya. Ndakuramutsa Ngarambe. Mbese ku ruhande rwawe ndakuramutsa Mariya, ndakubwiye ngo Ngarambe ni Imana yo ku isi. Ariko se ko kitabisa? Ngarambe ni ikintu kimeze nk'amayiwo cyakuriye mu mihanda ya Kigali. Ntabwo wamenya, ngira ngo ni imitungo, ngira ngo niyisigwa n'ababyeyi cyangwa se nta n'uwamenya amakuru yose umuntu akiyatunga. Uyu muntu ajya ikuzimu kuko imyambaro yiyambika ntabwo n'ibintu urimo kumbwira ntabyo afite. Aha we nzakuzanira, ndakubwire n'amazina, ndaguhe n'amafoto y'amakampani Umva, sawa. y'amasertifika ya kampani. Sawa, reka nze nshake ukuntu nohereza amafaranga usabye. Sawa sawa, urabukoze. Sawa. Sawa, nanjye vuba tuba turi kumwe. Eh. Sawa, bisous. Aha, bisous, uzikunda. Si kwibara umujinya. Enegira. Ngire. Sawa nyine. Ah, toka. Toka nawe. Mama. Mana yanjye. Na mama, noneho njyewe ubuzima noneho bugeze ndanaburambiwe. Ese mama, ubu nzajya nkomeza nza nkutura ibibazo byanjye koko? Mbese habaye iki se kandi? Mama, ibaze ishyano ry'umukobwa imbwakare nk'uko bavuze cya gihe yifate nijoro. Urabizi Lucas yari yaje kunsura, noneho agashyano gahora kinyuzanyuza muri saro, kanyuraho buri kanya, kari kambaye iki, agakora agafashe n'inyimeze iki. Noneho niba asigaye yambara ikibuno, ndabona agiye kundusha. Eh? Mama, ibaze kuba namutumye amazi ngo ayazanire Lucas, maze akayamumena kugira akore iki? Amuhena imbere. Iki? Mama, njyewe ubu numiwe, sinzi ikintu nshobora gukorera umwana w'umukobwa basi ngo yumve. Urumva ibyo yabikoze kugira ngo ngaragare na urabizi nyine gukora kuri Lucas impita nsara. Yabikoze agira ngo ngaragare nabi imbere ya Lucas. Already nagaragaye nabi. Ye? Ariko se Uriya mukobwa mukata ijosi. Mama, Uriya none mukobwa aragushaka iki koko? Simbizi, agize kuba atwaye papa. Papa we n'ubundi namutwaye nta kibazo, icyo twapfanaga n'ubundi cyararangiye, kubera ko n'ubundi yari uwo kunzana ku isi bikarangira, n'ubundi ndagufite. Ariko mama, ni ukuri kuri Lucas hose nzaba nawe. Humura, ntabwo wamubura, ntabwo wamubura mari ukamubura umukunda. Mama, ibaze nyine, noneho urabizi ukuntu mama Lucas ankunda. Ibaze none aramutse abonye ririya shyano, ibyo nyine imiti ryisize, mama Lucas yahita avuga ati: "Uyu niwe mukazana mama Lucas." Oya, humura chérie, humura. Urabizi ikikubabaza aba ari icyago kuri jye. Noneho kubera ko yakubabaje, buretse ikintu ngiye kumuha isomo. Mama, iyo aba warimuhaga ukanamwica, basi tukavuga ko kiyahuye cyangwa ari ibintu byagateye. Noneho ushaka uri imboga mbi ntizijya ziva mu nkono aho zibera mbi nyine. Nose ubu turakora iki, mama Lucas? Noneho Humura, humura, ntabwo yakwanga rega. Mama Lucas afite ukuntu amureba nkahita numva ndacanganye. Areba iriya shyano se? Nimugoroba hano none rinsaze, wumve gukoresha inzara ari wowe nza gutura ibibazo byanjye. Areba iriya shyano? Urumva yamumennye amazi, yari yambaye noneho igipira kinini, aruna. Urabizi nanjye njye kunama mfata, arunama ryose rijya hanze, ndavuga ati: "Mana." Humura, ariko nta nubwo nta bwiza afite usibye iriya miti bamusize, nta Mama, bwiza kurusha. uriya mwana noneho reba byari nagize kuba ntwaye abantu bose b'igikundiro bankundaga, noneho basigaye bamureba bakamubwira ngo ushobora usa nka Ivy. Mana, Yesu we, mama, ndumva ngiye gusara, ndi kubura guhumeka. Humura chérie, humura, urumva? Humura, ndahari, uramfite nka nyoko, ntacyo uzamburana. Gute muhamagara ntunyitabe? Ntabwo nakumva, ntabwo wanyumvishe. Hano hari radiyo. Ushobora kuba umusomyi arimo gusakuza simwumve, ariko ntabwo nakwitaba. Cishwa hano. Urareba ukuntu ugoye. Ajumbaye. Urabona ko bigoye. Nkoze icyaha. Ngenzi yamuhamagara kangahe? Ngenzi agiye amuhamagara kangahe? Ngiye kumuhamagara kabiri kubera iki? Kubera iki? Kubera iki ngiye muhamagara kabiri? Wambesere we, ubona ufite uranywega. Sha, imbwa ziyunguye ivumbi koko zicara ku meza. Urumva iminota ingahe umaze muri Kigali? Urumva ushaka kuntwara Rukasi? Ntabwo. Gusa abakobwa bagerageje kuntwara Rukasi, nahanganaga nabo. Njyewe ngiye wayive. Umwana wande wa Gaju. Ureke wowe nyoko yitwagira amata. Hanyuma rero ubundi bwanjye ubu bumeze bute? Ubundi ubu ni ibintu biba bigenda biyongerera umushinga. Ubu bumeze bute? Ubusase? Yesu. Aribyo wambuboneye. Mbwira, ni ibiki wakoranye na Rukasi? Ntacyo. Ni ibiki? Ivy, Ni ibiki wakoranye na Rukasi? Nzongera, ntabwo nzongera kuvugana nawe. Ni ukuri kw'Imana. Rukasi arifata akagufata mu ntoki, zana hano izo ntoki, agufata mu ntoki gutya. Igo. Urimo kumwanda. Agufata mu ntoki wambesere we. Rukasi agufata mu ntoki nande. Agufata mu ntoki. Ejya hano! Nyegera. Wituma mvunika mbesire. Nzongera kubona Rukasi. Urimo kuniga. Ntuzarebe! Umva wakegera Brian, narana ntabwo wemerewe kumwegera, ndeba mu maso. Urumva? Bwambwira ibintu mwakoranye. Ntacyo. Oya bimbwire. Kandi umutwe. Yatuje gusa. Arangije murahoberana. Ya. Mana yanjye. Ntabwo ujya muhoberana, ntabwo ujya muhoberana. Ukora iki? Na- Mukanda ibere. Oya. Mukande. Oya. Rikande. Ndumva rero mfite taki yo kugukanda. Mumbabarire. Ubundi se ujya ku ishuri ntabwo nakubwiye ngo umuntu witwa Rukasi ntabwo wemerewe kumwegera. Gute wamwegereye? Niwe wansungura. Kurisha. Ariko ntabwo nzongera. Mana, uranze papa yanze kukurya. Uremeye. Wemeye. Gera hano mbigukubite. Ntabwo nakemera. Ntabwo nabyemera pe. Wambabarire. Gute nzana urushyi ugahunga? Gute nduzana ugahunga? Oya. Gute? Ndahari. Gute nduzana ugahunga? Gute? Gute? Gute nzana urushyi ugahunga? We nakubwiye ngo uri umucakara wanjye, urumva? Narakubwiye ati Mami. Nyoko ntawe uri hano. Nta nubwo yagutabara. Ubu ngubu njye nawe. Koze nafunze na papa niyo yaza wambesirewe. Nakwasa. Urumva? Nzongera. Uri kumuga! Nyegera! Imana yo mu ijuru. Njye nakubwiye ati n'Imana nayisanga. Nayigira iki? Nayisanga kuri Rukasi. Igo. Akihwe nene. Sohoka vuba vuba. Kogasi. Nubone narakwambitse ngo ugire ngo nanabikwambura wa kigoryi. Igo, ntabwo Gasura muri ya kanzu nuka amase. Ngende. Ujye he? Usange Rukasi. Kureba mama. Kureba mama. Usange Rukasi! Ese urumva? Kureba mama. Ni ukuri kw'Imana mvuze kureba mama. Ngiye kumufasha koza ibyo mbara. Banza unyumve. Ikintu cya mbere. Nzongera kubona na Rukasi. Nzongera kubona na Rana. Brian we naribi. Ariko nako mu nshuti zanjye. Yego. Usigaye uca mu kigo mbese wowe bakareba wowe. Ubundi wowe bakureba nkande. Bakureba nkande. Ntabwo Ese ubona nsa nkawe? ntabwo dusa. Rero barakubwira ngo nsa nawe. Oya. Ingoma z'amaye ukagira ngo njye nsa nkawe kuko ntabwo nsa nkawe wa kigwi nini. Ma. Sasa buna buri. Iyo uzi. Sasa buna buriri. Oya. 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 Sasa. Usasa uhagaze ku buriri bwa Ivi none uburiri bwande bwande ngende Wowe Ivy. Aha, iki ku ishuri? Star girl. A good girl. Aho ngaho uri kugenda neza. Nzongera kukubonana na Lucas. Ujya ugendana na buriya buzingo ngo ni bwa Prince, buriya bugenda wagira buri kugaruka, urumva? Nakubwira ati niba nayisanga kuri Lucas. Sasa vuba vuba. Ndagaruka. Iminota ingahe? Amasegonda. Ese ko uri kumpagarira ku buriri rishitanira? Sasa hano hano. Ndagenda ningaruka. Gusa uri kundeba. Nuya. Hasi sobeka ibyiso. Kogeza. Uri kureba, uri kurira. Uri kusasura kimbi. Umukobwa wanjye Keira turi kumwe. Ndi kumwe nawe ahantu turi umukobwa wanjye Keira njyewe nawe turi kumwe, nta kibazo rwose njye nawe turi kumwe. Iki? Waretse wa muntu uri